ngabaki abagabo bose bakunda mama wanjye baba bafite igipara. I think you navuga ko cisha bakiyagira yanjye uyu rubwana wase ari umukobwa wabwiraga amagambo Duma Muzafaro ni kuri live ngiye kureka ukaza gukurikirana navuga ngo nayanjye ubwana nk'uyu yavuga amagambo kandi nkutse ko uyu mukobwa sane yavuze ko yatwisinda yiwe ngo yitwitiye muri piscine bore bwumve kurikira live ubundi uze gusiga comment. My name is Cisha Makeya cyangwa se Altuki. So izi shashi nyine nizo nziza kuzishyiramo ibiryo kuruta uyu munsi nakaranze ariko nta nyama nasize mu bundi njya nshyiramo inyama do. So ku isabato dukunze kurya gideri kubera ko niyo iri easy cyangwa tugateka imyumbati. So ni gideri ngi nayikaranze. Muranyumva? Muri kunyumva? But they went to college already. Nago muri kunyumva? Hari aka video muramura nako kuri WhatsApp. Iyo video rero ni iginyica. So munahora mu makuru ya nimugoroba. Hello, mwiriwe mwese. Ubwo rero Perezida Paul Kagame akaba ari muri Dubai, United States of America. Ubwo rero nanjye nkabageze nkabandi muri Nairobi, United States of New York. Nkabamvuka mu Rwanda behind the scene of Singapore mu mujyi witwa China Rusizi Nyirangarama. Aiwe ubwo rero ntabwo biba byoroshye keza. Be in your life. Who want to be in my life? Yego noneho byaciyemo n'iki urashoboye. Ntago iyo nuza nturayibona umuntu nabonye nziri mu yawe ntago murabona uwo munyamakuru. Hati ndashoboye oya ibaza ariko kuri televiziyo ukavuga ngo umuntu ari muri United States of America, Dubai and America, you know the difference. Ni uko nanjye Kigali iri muri Shanghai China, wallahi ni the same. Kandi nkaba nanjye nari nagiye muri New York, nkaba ndi mu mujyi wa Ruhengeri and in the New York City. Iyo video rero nayo niba ari ukucokoza ntago umva icyumweru n'icyashira nayibonye ahubwo se ndara ntayibonye. Hewe buri gihe nyigwaho ngo pumba kwanza bwa mbere habaza scene advertisement nagiye kumenya iyo bijya ndumirwa ngo ngo buri muri Kigali, ndi Kigali muri New York City, oya ndi Kigali Shanghai, Nyirangarama New York City Ruhengeri. Bawe hadasha ibiryo byanjye bidashirira ndi muri za barabara waje since nuko rero ngaho reba abantu bawe nabi baguseke. No, like I don't, but like I wish I did. Akaba yitwa Keza n'abashuti biwe. Ubu ngubu Keza afite igiciro nk'ikidolari muri aka gace ka Afurika. Kuri telefone n'abashuti biwe amaze kujya ibyo biciro bihita bimanuka. Feri ya mbere ni mu buriri akazongera kubyuka ibiciro byozamutse.
ubu ngubu nibwo twaba twatetse inyama twazirya tukazimara akazabyuka impungure n'ibishyimbo byashize. Umva mumbwire si ubu nakuyemo iyi myenda ipantaro ko ntari buyijyane ngo mbishobora. Guys, kanze ngiye guhindura ndabona ntari bubivemo. Ngabagabo twaragowe ko ntarumva uwo bakase ubugore. Umugore avuka bwarakaswe. Muri abana beza cyane. Ubugore ariko muri ubugore ntibabuka ubugore rero. Kandi dumba nawe ni umuzungu nka naturally. Ngo ikinyana kizaba akasamutwe kiri kubera ikidumba. Bivuze iki? Agasamutwe bivuze iki? Mubaze reka tumusanira yiva bitubwire nimba ari furi. Unamubona isura. Azi kuririmba. Araririmba ahubwo mukoze timu mwaraki ukajya ubyina nawe akaririmba uzi ukuntu aririmba. Dore nguyu dumba sinakubwiye ngo ni umuzungu. Afite n'iminwa minini do. Iminwa umwana urumurigisha ibintu by'iminwa minini. None se reka ariko humura abarimu banjye bose after covid bari bagize iminwa minini. Bakwita mbwira amazina yawe twumve. Njyewe nitwa Keza Kaze Sunshine no less. Subiramo. Njyewe nitwa Keza Kaze Sunshine no less. Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 14 ngiye kutaninga 15. 14? When is your birthday? November 5th. I was actually born on November 5th, 7 a.m. in the morning. The sun was shining outside. That's why you're called Sunshine? Yeah. How about Knowless? Kwechu kwita Knowless. Kubera I'm descendants of Knowless. Who's Knowless? Knowless ni umuhanzi wo mu Rwanda ufite uruhu rwiza. Uzukuna kunda Knowless. Uri descendant wa Knowless. Nanjye mfite uruhu rwiza. Descendant. Abafite uruhu rwiza barafatana gutya. Uvuze ngo kubera icyo ukunda Knowless? Afite uruhu rwiza kandi ni umupole. Aritonda nk'ukuntu abagore bagomba kwitonda. Naho se nyoko. Nago witonda cyane ariko badura umugore. Mama wawe ntabwo. Wabwiwe n'iki ko Knowless yitonda kutarahura nawe? Hari ukuntu reba umuntu aba yebye kawe yitonda. Nta n'uko kuvugisha make. Aricara gutya akareba inyoni zigenda gutya. Buriya rero reka mbabwire Keza uzigwarabeshya. Keza mu bantu bose twahuye. Umuntu ugira kajwi uri sweet. Abantu bose nzi badashobora gukabukira inyende kugende. Abakunda kubi niyo twagira icyo dupfa sinabareka ko Keza baba. Urabeshya. Ke Buriya yabonye Knowless abona ukuntu avuga ntago ari ukubeshya ahubwo njye numiwe ukuntu azi Knowless aranamuzi ukundusha. Ko wemeye umwana wawe bakamwiyika kita Knowless urumva Keza yitunoza amazina se sa amazina ariko ni kwitwa Knowless se ni bibi. Na Beyonce yitwa Knowless. Beyonce yitwa Knowless. I'm the better Knowless, and then Knowless who's Rwanda ni better. Mother of Knowlesses. So Knowless ni mother of Knowless. Ubwo rero ko ukuntu yabonye Knowless avuga yitonze mbese nyine ubwo Knowless yabaye idol. Keza Knowless abanyarwanda bakumereye nabi ngo kubera amenyo. Niba abamenye ngewe nago mburara wowe uraburara ngewe ndyamana ngo yagafanta akacapati bijiko nibyo wowe warariye iki biscuit y'ijana. Oya. Ya
ntoya yayindi igiramo nga cream mo between n'icyayi cya neighbors. Sunday ujya ubyuka ukanywa icyayi cya mukari nta sukari irimo, ukagenda ku muhanda ukumva umuhumuro w'amandazi, urangije guteka bari kuyashyira hanze, wowe uri kunywa icyayi uhumura umuhumuro w'amandazi, kubera wowe urabizi ko utagura ayo mandazi. Iyo uguze ayo mandazi ntabwo uzayishyura inzu yawe kandi uzarara hanze. Nasake wowe urumva nawe utarakasa mutwe utavuga cyane kandi ukunda abantu bitonda. Njyewe nditonda iyo mbishatse. Urubonye ko none Abantu nzitondaho ni imbere ya BTS cyangwa Kagame, nibo abo bantu nzitonda mere nka princess nyawo. No kuri live TV nzitonda. ubonye Perezida Kagame wakwitonda nagenda salute gukika, imyenda yose umbona aho yahita igenda ngahinduka umu princess. Nubwo wamenya aho naciye wambona ndi beside him, part of the family. niyo mpamvu navuze nti wowe nzi ahantu Perezida ari bugende ubu gushyira mu kiziriko. Kandi urabona ukuntu wangije umwana wanjye urumva ageze ku bantu yubaha we ari pretending nyine ni ukuba mwiza, abandi nyine ni ukubashishura. Ubundi hari umuntu hajya wa mukomedi yitwa, hari umuntu witwa niba ari Nyakiso. Uwo Nyakiso niyo wamariye umwana, namuciye mu bana ahangaha n'abage bose, maze kumucaho ndamwana nongera kuko uri kureba abage n'ibiki, urabona ko akunda abage baba bavuga n'ibiki n'ibigambo bavuga, mbimuciyeho ajya mu banuza b'i Rwanda. Ntumbaze ngo ababona gutuza abanazi, yirwa yigana na wa mwana umucyurira iwabo wanyeretse wiri guseka ngo abantu baza kubasura ariko batetse inyama. Aba si bado se si Nyakiso. Ni Nyakiso se? Yeah. No. Uri umufana wa Nyakiso. Hoya, njyewe nkunda content ye gusa. Nyine uri umufana. Hoya, kuba umufana ni kuvuga ngo nagenda mu Rwanda ku meeting. Njye nta time mfite. Ubwo urumvaje. Uyu muntu atari umufana utaramenya uko abantu baca mu madirishya y'inzugi zifunze. Uyu ni Butera wasani niko ke. None se nataye mufite uri burakora iki? Mba ndi mu rugo ndyama kandi ntemberana mama ahantu hose agiye ndamutembeza nk'indi. Uburyamye ariko nataye mufite. I'm her backing bag. Uburyamye ariko nataye mufite. Kubera icyo utasura Nyakiso, iyo umuntu ureba yewe uri umufana. Njyewe twasura Knowless ariko oya wasanga kora ko wowe Nyakiso ari umukene ariko ndashaka kumusura. Nyakiso umukene n'ukuntu iyo maview yose agira ku ma YouTube video ni gute waba umukene? None se kuki udashaka kujya kumusura we? Kubera nabyo nshaka. Nuko ari umuhungu. Hoya. Yes. Nyakiso baragukunda ariko shahora nyenjeho ntango ngo ufite n'ubwanwa. Ngavuga ukuntu Nyakiso afite ubwanwa re. Nyine ubwanwa burugutyo. None hazabwogosha. Nta video yari yambaye wig akavuga twebwe turaba petis. None se Nyakiso umwanya uburyamyemo ntushobora kuwureka ukagenda mu mwanya uryamyemo ukagenda ukareba Nyakiso? Uwo mwanya ndyamyemo uruhu rwanjye rugenda ruba neza kandi mba ndyamye ndi kurota, kandi it's where also I get my ideas. I'm always resting peacefully because the human body needs rest. Najyaga mbyuka kare bisi kabiri hanze mvuye muri shower, nubwo najyaga ngiga ibyo mu gitondo twagenda ku ishuri bakaduha imugati umwe ukaswe muri triangle ufite blue band nkeya, maze bakaduha amazi arimo hot chocolate. Nubwo isukari yari ifashe neza umuntu akabirya ariko akabimira gasubira ku masomo. None se bihuriye he no kureba Nyakiso?
Nyine, I'm explaining. I'm fatigue. Fatigue. It's a word for tired. Okay. You are fatigued. Fatigue. Birarandatse. Keza noneho nakasawe nta kintu mutazatuzanira ubwo rero sani nawe utuzaniye umukobwa wawe dore nuko bitangira. Dore ngo yaraje afata boyfriend ajya mu wundi mana we ntazabe nk'abo njya mbona hano hanze. Sabahe my boyfriend yewe nzaba nifitiye private jet ndi kugisha charcuterie boards on the plane with you, sipping a beautiful glass of apple juice because sisi wa Christians hatukunywi wine, and then we're gonna fly off to Paris for my beautiful dress fitting, and then I hope I hit to the Met Gala. Go on set in the morning, acting, Saturdays resting at home, reading the Bible, living the life, having a dog, having my 5 Asian bodyguards who follow me everywhere, traveling. If you have money, use it. No, Yeah. say But whoever will be your boyfriend will spoil it. Sakona pesa yake. So you will not want to spoil your boyfriend? I mean, I'll buy him a gift, but it's the other way around. Unanipa gifts. I'm a lady. So you will never have a poor man? Keza. No. If you are In this generation, poor men are not acceptable in this economy. If you have a poor man in this economy, you're going to suffer with them. Keza abantu nuko baguma baguserereza amenyo yawe. Ubwo se bareke n'ubundi nzagusekera kubera ndabizi if I walk in a room sa sora kagaseka. Pretend to dimples duto. Dumba gira dimples y'umusirame. Darengu. Ahubwo zana telefone yawe ufollowinge Dumba ujye umureba. Urebe n'ukuntu aririmba. Nkunda kuririmba, nkunda gucuranga. Dumba agira dimples nini. Byahatara abandi bagira ngo kandi Dumba afite n'umuhungu. Dumba n'umunyaziya, mama we n'umunyarwanda. Aravanze, niyo mpamvu bari muri Canada. Abanyaziya bagira ukuntu abanyaziya n'abakara iyo umunyaziya amixinze n'umukara ukuntu ababa basa neza. Dumba has the most beautiful son, number 1 boy in Rwanda. With the dimples, yeah. Ineza nawe afite dimples kandi ziramubereye. Ariko Dumba n'ibintu wabiri pink nk'ibya papa. Yose nanjye se simfite umwa pink. Nyine urumva rero tugomba kuba mabukwe na data bukwe. Umunyazi. Nibizere kuri kwivugira. Wizere ko ndi kwivugira. Nose bura Dumba tubanye nge nawe wasi mwiza sasi abapapa mwiza. What do you think? Umuntu wose uhuye nukubaza icyo question. Thank you. None urabona reba nge na Dumba tutaba papa keza bitaba ari sawara. I know, look at us. Kana yabicanga. Ndabaki. Abagabo bose bakunda mama wanje baba bafite igipara. I think you found your true calling. It's your time for real, for real. Yitwa Du? Dumba rero ko wagiye muri game. Ni muri fitting room ndumva wowe costume yagukwiriye. Abagabo bose bakunda mama baba bafite. Ndi kuona Dua Lipa, nguyu dore nguyu. What a very fine Dumba. No wamwitiriye subiri. Yeah, it's a copy nini. Turashaka original uyu Dennis, Dua Lipa, Dusabe. We umva nyandikira account yawe nyipindinge hanabona. Dufladiligon. Nanjye ngiye kukureba. Mwandika account yanjye muri ngiye kukureba ndumva abantu basetse bapfuye hano. Nje nabonaga ibiseko biguruka. Uyu niwe muri comment ayireba following Keza ni uwa nyina rwose. Dore Chita wawe nawe yanjye. Chita Harros, hello hi. Shaka Dumba. Keza. Ongera ngire ngo abagabo bose bakunda mama baba bafite. Baba bafite igipara. Nukuri kw'Imana. Umuntu wese
wese abatari seriye baba bafite umusatsi ariko bose bafite igipara baramukunda ku mutima. Reka mbabwire ntabyo narizi. Nanjye umunsi abimbwira narasetse ndarira nenda gupfa uzi ko naje kubireba ngasanga nibyo. Iyo umutipe ambwiye hayi akambwira ngo mpa nimero nkabona nta musatsi afite bitambwiye ko telefone yazimye. Keza no ndaragiye. Mubwira ko telefone yanjye yazimye nkamuha nimero yanjye nagera kuyanyuma nkamuha iyindi. Niba iherwa na 55 nkahita nshyiraho 5 basi nkagenda. Mbese wese ni nawe bakunda baka abo banyagipara Nega bakunda kureka da nanjye sinzi impamvu umusore wese wa munzu uri seriye ati ma nimero nibiki ego man baba bari serious nta misatsi bagira yaba ari rukukuri yaba ari umusore niba rupa noneho nta nubwo ari rupara ngo yogoshe rwa ruhara rundi nyarwo nyine nta musatsi umutwe ni nk'uwa Dumba nyine niyo mpamvu Keza avuze ngo Dumba nawe ubwo ngo twabana kubera ko nta musatsi ugira ngo abagabo b'ibipara nibo bakunda mama. No, say Keza, you did not answer our question. Kandi na Dumba yambara marinette. Keza, do you think over K, do you think me and your mother can match? Do you think we're a good match? Depending on the personalities. What So what which do you personality think? do you Personality think? ni hushaka wowe. I don't really know. kandi abantu bajya bemera ko Dumba ari papa wa Dore nawe afite inyinya nawe ugira inyinya. Ngewe ngira inyinya Vans. Ufite inyinya? Vans. She can't save this life. That's going to record the system. Now send the bag on the system. Sari wambabari wavuga nugasaving live ndakwigira. That is having nza kwisaving live sawa. Inyinya yawe sivanze ni iki ke? Abo basa Umukara na bari coding hagiye gute? Ancestors wanje bari bafite amenyo. Just have Inyinya you don't have to record. Recording abihorere. Aba saving we abantu baraza tuza kuza tubikuremo. Mufite inyinya mwese. Iti yangira vanzo yawizwa Knowless niki ego. Ingwiva uyu mugweno Muriya anda. Dumba warigenje uwo mwana. None we ngo yankuyeho I have never seen. Ngo yatumye Dumba se uyu munsi wundi twabanaga mu kanwa ka Dumba ari kuririmba. Oya. Hari umuntu uvuze ngo raturi mwiza cyane. Ibaze nawe uri mwiza. Nyakso yaramumaze ego Nyakso yanesheje amahoro muri iyi nzu ariko ndamureka nyine kubera ko yigiraho ikinyarwanda. Nuko yiga ikinyarwanda kitari cyo nambwe nizira ni comedy ntago ko nguko ariko bavuga ururimi. Okay. Do you have a boyfriend? No. You don't. Most guys think I'm ugly because of my tooth, but you know what? Slay. The whole world will know. Even Kagame will clap for me. He'll be like, that's my daughter. Looking nice. Beautiful. Nice. Very beautiful, very elegant, just wow. I think they should reduce your mouth. My mouth is perfectly fine. Sorry, what to know, sir? You go to someone whole lip gloss. Ngaho ndumva ko engine zakoze. Nurangiza gukora amenyo yawe uzayitubona boyfriend. Asekera abantu bose. Numve ko nzajya mfungura umunwa 24/7. Oya. N'umuntu yambira pole cyangwa ngwishije hasi ndi guseka gusa. Nereka amenyo yawe. Oya mbwira Keza uravuze ngo
ngo abahungu ntabwo bagushaka kubera babona ko ufite nyine amenyo, kubera bavuga ko ufite amenyo mabi. Uribaza ko nukora amenyo noneho bazagukunda? baramaze niba batankunda njyewe nzagira bete kubera mfite Imana mu buzima bwanjye. Keza uri kukubaza ibibazo. Oya niwe nakubaza ati noneho nuwakora amenyo yawe uribaza ko noneho abahungu bazagukunda? Njyewe nzakora n'ubundi abantu bose bazanhisinga nk'ama flies, they'll chase me like flies kubera njyewe nzaba meze neza nitayeho kandi bose nzaba nabibagiwe. Abantu bonyine nzaba mfite mu buzima ni inshuti zanjye, mama, Imana, Kagame na Knowless. Abafana bawe se n'abafana banjye bazaba barimo njye, nawe uzaba urimo na Chita. Keza urakasa mutwe? Uzi ibintu yakoraga? Uzi Keza yatezaga intambara ku ishuri. Kubera iki batajya bavuga kubera Rwanda, history of Rwanda? Kubera iki mutageze mu kuvuga? Kubera iki mugavuga ntabwo ndi bushashinge niba ndabinya? Yarataga yabyimbye akajya ku ishuri akaza ati rwose ati njyewe ati ibi bintu sibyo, ati twebwe ati kwana ati Kagame na Uhuru bapiki ati kuki mu ishuri twiga bakavuga tuzi ko bana bavuga no muri Sudani ngo bajye bavuga u Rwanda. Noneho bagera hano babigisha culture, buri mwana ari kuvuga culture ziwabo mu cyaro niki ho nyine nawe agahaguruka akavuga ibyo. Reka rero bazajya kuvuga East Africa mu ishuri, urumva rero ibigo nyine barigisha ariko ntibajya bavuga u Rwanda. Byire nkani mubyire dore nambara we laba the first celebrity kwereka abantu kuri Rwanda ari nziza kandi ari igihugu cyacu. Twebwe mu Rwanda turabakira, sureba ukuntu hatsi zabo tugira zirusha amanyata ni nka mansion y'ibyondo. Keza umva Keza, ndashaka nkubwira ijambo urimvugire sibyo? Vuga ngo Samson. Oh, you're trying to test me. Oh, I can say anything. Samson, soup. Soup. We have soup. And then you wanted me to say soup. Samson. Tooth. Ke umbwire ni ryari bazakora amenyo yawe? Mama wawe akubwira ko azayakora cyane. Ahora bivuga ariko ntago zabikora. Ikibakani cyazabivuga ngo bizakorwa. Every time urata tujyayo tugasanga ngo barafuza ngo so umwanya wawe ubona ko ubuzenguruka muri traffic ya Nairobi. Kandi muri Kenya shawo ikintu cy'amenyo kiri sensitive, ushobora kujyana bakarikuramo cyangwa bakarijogora kugira ngo ejo uzagaruke. Mama mubwira arimo arakunaniza abahungu agutware bagukora amenyo and then you batara abahungu cyakara nubwo basa neza n'ibikara kandi nazagira ngo base guta ndumva niyo mpamvu ndumva yatsindiye base nyine gutya base nkawe nanjye, ariko hari abandi bari ibikara kandi bajya bakureba nkaho batigeze babona umukobwa before kandi bagutera umujinya shawe iyo bakurebye cyangwa iyo bakujiyeho bakuzana. Ari kuvuga rero buriya nagavuze ngo abahungu ni ibikara bita Keza hari umuntu clash Keza yigeze kugira clash twagiye ahantu muri restaurant hakaba hari umupapa wasohokanye umwana yari yambaye neza. Okay, yari yambaye neza. Yes, I know. So uwo mupapa nyine asohokanye umwana w'umuhungu nanjye nasohokanye wajye umukobwa turicaye muri restaurant nyine. Uwo mwana w'umuhungu akaba yambaye nyine bya bindi teenagers in the fashion. Yagize umusatsi yari afite durag. I think he's like 16 or 17 boy. Usiseme kitu. No, Keza yamufashe n'ifoto. Asiseme kitu.
ndavuga nti Keza ni Ken nzi ko ukunda abashinwa apana abahungu b'ibikara uza abantu hari abandi nyine bareba neza umuntu akavuga wow, ubwo rero nibyo nshaka ngusobanura yari ikinyarwanda cya yambaye iki kintu Keza ku mutwe. iyi yari yambaye bene kano kantu nyine yari yambaye nk'abasitari Keza Keza aba yarobye Keza tureba abantu mwabasa nk'aba abahungu basa gutya ariko beza dore basa neza gutyo. Now this is a black man I would marry. Exactly. Okay. bigiye hese garusa ni twa dusore tujya twiyambika utuntu tw'udutambaro umva kari kambaye neza inkweto ipantaro gakeye nyine ni agahungu kacu umenga Keza umwana uriya mugabo yambaye neza kureba reka umwana agiye kurashi rero ubwo baramanutse bageze hasi n'abafotora imodoka yabo. Keza ngo hari abandi bareba neza ukavuga gute? Keza ngo hari abandi bareba neza ukavuga gute? Hari abandi nyine bareba neza ukumva amazing Vogue model. Hari abandi bareba nk'ibikeri sinzi ko bavuye maze mana zabo cyababyeyi. Hari igihe barera abana babo kwanza aba bana b'abasudani hari igihe babarera nabi. Umuntu arakuzaho akakuvugisha nk'ako ukiri umwana mutoya kandi 5 years old. Ntabwo bajya bavuga ibintu bizima. Ntabwo bavuga ngo sasa uguze ni ukuvuga ngo abavuga babi hano muri Kenya haba abantu benshi especially ugiye nko ku isoko usanga nk'abantu bacuruza ni ba mucoma banki urumva nyine kategori ndi kukubwira nta muzimu burimo ugiye nko mu isoko muri Kenya yaba isoko ry'ibiryo n'iki kereka abamama abahungu benshi ni ba mucoma banki ni bya bintu bimeze ukuntu nyine hano hanze usanga ari ibintu by'ibirara bimeze ukuntu nyine bireba nabi basinze n'amayoga n'iki sasa niyo mutamutsaga muremba unakapo araba babungu none nabatinya ngo ninde yakubwiye yuko turi gushaka ubwo rero ariko iyo uri umuntu nyine urumva ntago bivuze ushobora kuba umusore w'igikara na ikibazo cye ntago aramenya gutandukanya igikara umuntu muzima n'umuntu nyine ubona wa muntu ubona ko rwose nta buzima ntago azi kubatandukanya kandi mu Rwanda bane bari abantu ntago bahaba abantu bo mu Rwanda bose ni bazima tujye ubona ko n'abarundi ari bazima hano ubwo rero Keza ashaka handsome boys guys Keza handsome boy agomba kuba afite iki? nkubwira nawe ni umunyazi agomba kuba 6 feet tall and he has to have hair that comes from like this. He has to have a six pack. It's okay if he doesn't have a six pack. He does not need to be that strong, but a fine muscle would be fine. He needs to like to wear black. He needs to be a CEO. He needs to always be attending my performances and on stage. He needs to be cool and quiet. He needs to be collective and calm. He needs to be a man of God. And also on top of that, he needs to know how to cook. He needs to know how to braid my hair. He also needs to be cleanly shaved. No beard. No under armpit hair. I'm not talking about that. And no, he should be shaving his legs. Men, you should be shaving your legs because sometimes it's very important. And also, let me show you a perfect definition of what I'm meaning. Just because you're calling them boys, they're still men but who groom a very nice leg. Let me even show you. Abasonga rero wacu agomba kuba yubaha papa we na mama we afite ama grandmother bari beza biyubashye kandi bari sweet. Nukujya njya gusura nkasanga bateguye ibiceri ku meza. Ndikuvuga banga this is a man. Reka mpindure kamera barebe. Arashaka nyine umunyaziya w'umugabo umuntu umeze gutya nyine areba neza nakubye njye wafite type nziza mfite taste ordinary extraordinary muri make abagabo b'ibipara nibagutereta ntabwo uzabemera hoya biragaragara ko udakunda abagabo bantereta rero kubera ari ibipara niyo mpamvu ushaka bafite ariko abagabo bafite umutima mwiza bari ibipara bashaka kugudetinga ni sawa kubera ndabizi ko bagiye ahantu heza. abagabo batereta mama wawe na ahantu heza
nyine abagabo bafite ibipara nimba ari abana beza bafite imitima myiza ntarebe ngo kuko baba bafite aka kamaso niko keza dore bafite ako kamaso niko keza akunda abagabo b'abanyaziya dore mwabonye tayipu ubwo nimba uteye gutya uzaza uterete keza niba uri umunyaziya ariko nimba wambara za pantaro zimeze nk'ijipo zo kujya kubagarura niko dumba abana b'i Rwanda basariye udusore two muri Aziya kwanza byahereye mu Banyakoreya. That's nice. Uza abakobwa baba barwana wa undi hajya yitwa nde wa mutipe wa mugabo wanyu mwese abakunzi b'abakoreya. Well, there's different types wa of mugabo wanyu ni Jean Cook. Jean Cook. Since Korea celebrity ngo muri they are all called BTS members, and in fact there are a lot of who are also assisted. There's Stray Kids, there's also we're talking the male tips. This is Stray Kids. We have the most obsessed ones, Bangchan, and then there's Felix, there's Hyunjin, and then in BTS we have J-Hope, Taehyung, also rated in the most handsome men in the world. We have Jin, we have J-Hope, we have Suga. He's very quiet but very your nice. Favorite one? My favorite one is Jimin. He's my bias, but then Jungkook, I love you. Vuga abo mu Rwanda. Abo mu Rwanda ntago mbazi kandi BTS wo mu Rwanda yantera ubwoba. Kubera Kagame abareko mukore BTS gitaramo nacyo cyasara abantu bose streets y'u Rwanda zaba zibaye empty ku bantu bose bagiye gitaramo. Mu Rwanda BTS. Habayeho Rwanda BTS RWA. Yeah, RBW. Yes. Rwandan boy. Abasitari bo mu Rwanda Chita Magic nawe uzi Chita Magic nyine ni mwiza. Numupora. Chita Magic? Numupora. Mundu kunavuga ngo Chita Magic. Akunda kira voice ngo Chita Magic. Ngayo urumva ko mu Rwanda mutakora nuza BTS ubwo BTS y'inyarwanda turayikura ariko dufite BTS y'inyarwanda nzayikwereka nuza ya Urban Boys se yo BTS y'u Rwanda ngo umupore bimenyesha iki ke umupore nyine abantu bitonze Chita Magic ni umupore n'umwana mwiza ni mwiza urumva barakubwiye ngo ntukazaza uvuga perezida cyane. You have to shut your mouth. Why? Oh yes, I know in some cases, but lakini you know. Yes. Okay. A president is a respectable person. Yeah. You don't. Yes, we yubashe. So nago uvuga umuntu yubashe in everything. You somehow you feel like our president is like a celebrity. He is a celebrity, but a president. Yes, umuntu wiyubashe. And I know you cannot just say anything about learn with the BTS everywhere. No, we're not. BTS and Kagame were related. No, we're. So Abani boys. Aha, this is our one. Yeah, baba we. Nigeria yitwa nde Bana Boy. Kubera iki se bitatuaje? Nta muntu afite ifoto ya Bana Boys. Haurusho yo tatuaje nyinshi cyane. Uzaba batepa ngo ni BTS bavuze ngo baraza mu mujyi impamvu avuze nyine akavuga ngo perezida ntiyatuma baza mu mujyi ngo ntiyatuma bagira BTS byonyine abaturage twabakura hehe uzi BTS ahantu igiye Dumba ntabwo ujya ubabona BTS muri Korea ku kibuga cy'indege abantu bose baba bategereje n'ama gift babaha one time a fan once gifted them an island a whole land. And you guys are here getting biscuit for your 27th birthday. Sasa BTS, cyakora Kigali igize abantu ikagira kavuyo
nka kari njyewe muzaze kuri airport zaba mbategereje. Okay, I'm ready. uziko aba BTS yo muri Korea niba mujya mufora ngiye nagiye mbireba kubera uyu mwana ariko abanyakoreya baba buzuye ahantu hose muri industry abanyakoreya bagira abafana umujyi uruzura akavuya ntabwo ikigali kahaba ngo bikunde abo bantu se babakura he dore ngaba basore ba Keza let me rewind suraba paparazzi yose ibihara Shabambara neza ubwo look at RM in the background inshwi bambaye neza jean abasore rero mujye mwambara neza mubona abakobwa niyo mpamvu muvunika kuko mutazi reba abafana bose bari inyuma reba abantu bose baze nawe oya hari igitaramo ndibuka live irara